Ikinamico. Bakunzi ba Radiyo Rwanda, namwe bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi Itorero Indamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa "Igise gisumba igisebe", wanditswe na Singizweyezu Donati, unonosorwa n'Itorero Indamutsa. Mu buzima ntawe utashukwa ngo akore ikosa, gusa hari bamwe bafata umunyamakosa nk'aho ari we kosa, bakamwikizaho kumufasha gukira ibikomere aterwa n'amakosa ye. Rimwe na rimwe bikaba nk'aho ntacyo yari amaze mbere yo gukora ikosa. Ese abo twanze gufasha badukeneye, umunsi twe twazabakenera bizagenda biti? Ntiwasanga tuzavuga ngo nubwo byagenze kuriya bwose nta mutima mubi? Ese twe twashobora kubabarira ku rwego dukeneye kubabarirwa bitewe n'ibyo twakoze? Dukurikire umukino. None se ubwo uzakomeza kubisha kugeza ryari koko, Keti? Nakubeshye, nanjye sinzi amaherezo ari. Ubu nyine bazi ko ndwaye, gusa sinzi ahantu nahera mbabwira icyo ndwaye. None se n'ubundi ko bazabimenya utabibabwiye, kandi nawe ko ubizi utabihisha igihe kirekire ngo bigukundire? Siyo mpamvu se nyine ndi kukugisha inama ngo umbwire icyo nakora we, kuko nawe papa uramuzi, yanyica noneho. Wumva se nabimenya warabimuhisha, noneho aribwo azakorohera? Ariko se ubu ni gute nabaye injiji bigeze hariya koko? Sha Keti, ibyo urimo kwivugisha nta kintu biri buhindure. Aline we, ni ukuri n'ubu sindiyumvisha ukuntu ntwite, kandi ni ukuri gukomeza kubeshya iwacu ko ndwaye biri gutuma mama ampangayikira cyane. Nawe ariko ari wowe wahangayika, uzi ukuntu agukunda kandi akwifuriza ubuzima bwiza. Ibaze noneho ko ari gukeka ko ari abantu bandoze bampora ko ndangije kaminuza sha. Akabarozi nabo baragowe. Ngo akaba ariyo mpamvu yihishe inyuma y'imyitwarire yawe idasanzwe se? Yego sha, ngo barampora amashuri yanjye, ntazi ko ayo nize nayapfushije ubusa umunsi nemera kuryamana na Abdul. Ahubwo uramuvuza uranyibutsa we. Ubundi papa w'umwana warabimubwiye akubwira ngo iki? Usibye wowe gusa se hari undi muntu uzi ko ntwite? Ibaze ko nawe ntarabimubwira. Sha, uri igishwi. None se wabuze amahoro gutyo utaranabibwira uwaguteye inda? Uzi ko nari nzi ko yakwihakanye nk'abandi bose. Reka nanjye icyo nicyo ntinya, ndi gutekereza aramutse anyihakanye uko nabigenza. Humura sha, uriya mutipe aragukunda, ntabwo ibyo bintu yabikora. Wowe ni ukubimubwira gusa, ubundi ukareba ngo arahita ategura ubukwe bwihuse. Sha, jya umenya ko hano ari mu cyaro, wabona avuze ngo tujye kubana nta bukwe dukoze. Erega jya umenya ko Abuduru ari umusirimu, ikindi kandi amafaranga yo gukoresha ubukwe bworoheje ntayabuze. Cyakora ari mu bakire umudugudu wacu ufite da. Reka nizere ko atari buntererane mu bibazo yashyizemo. Gusa nabyanze wareba ukundi ubigenza da, ntabwo iraba nkuru cyane ku buryo itaba. Ndakwinginze, ibyo bintu bireke, ari bireke. Fasha, ujye wibuka ko namenye Imana nyuma yo gusambana, sinshaka no kuvutsa umuziranenge ubuzima. Nako nayo nibagiwe ko ubushize mbikubwira wari ugiye kunkuramo iyo kotsa. Haguruka dutahane amazi, ahubwo sinshaka ko ababyeyi bahingura nta kintu ndakora n'ubundi. Ntibazi ko urwaye se? Ubabwire ko wari warembye. Cyakora iwanyu ntibazi no gukeka disi. Akeka iki se kitagaragara? Kandi no mu busanzwe iyo urwaye barumva arashaka kurya. Ubu unaciragura nk'uko se? Cyangwa ntiwacira aho bakureba? Shahaguruka unkorere iki kijerekani nitahire. Wowe se urumva koko ntabikora bandeba? Ni ukuri ntusanzwe chérie, abagabo bazi guteka nkawe baboneka hake kuri iyi si. Nibyo. Ubwo rero uri kwanga kumbwira ko bibishye. Ngo niwumbura nkanga kuzongera kugutekera. Ni ukuri sheri, na hoteli zose nagiyemo nta hantu na hamwe nari nabona umureti uryoshye nk'uwuteka. Nicyo cyiza cyo gushaka umugabo wabaye muri geto nyine. Nta kintu na kimwe aba atazi kwikorera. Ni ukuri, ahubwo tuzashinge resitora, kuko Reka. abakiriya ntitwabona aho tubashyira. Ibaze rwose resitora yitwa Chez Leandre na Clarisse. Ubwo se bivuze ko nahita ndeka akazi nkajya nteka muri resitora? Wanakareka da. Reka. N'ubundi ibintu byo gukorera abandi mba numva ntabikunze, ni uko bahemba neza nyine, naho ubundi wabireka. Niyo mpamvu noneho umaze iminsi unyerereza akazi. Uragira ngo bazanyirukane sha? Uretse ko guteka kuzi ko byananiye koko, mugabo mwiza, uragira ngo njye gutegura ibya mu gitondo wange kubirya? Ngaho none amaherezo akazaba ayahe? Uko na murumuna we wajyaga adufasha yabonye akazi. Bivuze ko tugomba gushaka umukozi wo mu rugo nyine. Ngo iki? Ahubwo nari maze iminsi mbitekereza, sinzi impamvu ntabikubwiye. Umukozi si ubwo azaba aje gukora iki? Uyobewe ko twavuganye ko tuzaza mu mukozi tumaze kubona akana? Kereka niba utwite. Ni wowe watinyuka kumbwira gutyo koko, sheri? Wowe iki se kandi, mugore mwiza? Ni iki kibi mvuze cyakuriza koko? Ubu se kumbaza niba ntwite uzi n'ikibazo mfite, washakaga kumvikanisha iki? Mbabarira, ni ukuri ntabwo nashakaga kukubabaza, mugore mwiza. Ndabizi ko tutarabona urubyaro, ariko ntibisobanuye ko utatwita. Urongeye kandi. Hanyuma se kwa muganga bavuze ko mfite ikibazo ari uko nshobora kubyara? Ariko nanone wibuke ko bavuze ko ikibazo ufite atari icya burundu, kandi ndabizi neza Imana izaduha urubyaro. Nta mpamvu yo kwiheba. Se niba ari ikigeragezo cyayo koko, imyaka 5 ntihagije? Kuki itareka natwe tukabyara koko, niyo kaba akana kamwe? Igihe cyayo ntikiragera, sheri, kandi nagusezeranyije kuko byagenda kose tuzihangana mpaka. Ngaho ihorere, ihorere ihogoza ryanjye. Gusa ujye wirinda gukomeza kugarura ibyo kubyara mu kiganiro cyacu, kuko binyibutsa ko ntari umuntu nk'abandi. Mwana yanjye we, harya ubundi byari bivuye ku ki? Si wowe byose ubiteye se? Nivugiraga kuzana umukozi ukabizanamo gutwita. Ok, nta kibazo rwose. Niba ari umukozi ushaka umuzane, ariko sinongere kubona amarira ku maso yawe, sibyo Clarisse, karabo kanjye? Nibyo Leandre, rukundo rwanjye, umbabarire nanjye sinzi uko byari bije. Gusa nyine uzashaka umwana w'imico myiza, urumva? Sinshaka umuntu uzaza akangiza amahoro twari twifitiye. Oya, ibyo byo si ikibazo. Hari inshuti yanjye ivuka mu cyaro, ndaza kumubwira nshakira umwana usobanutse. Sheri, ngaho reka ngende ku kazi, dore nakabije gukererwa, sibyo? Mbese yavutanura hasi. Ndaguterura yera. Uzi ko nzugurukije nayo wumva isere. None se ubwo wumvaga kuko ntatuma ugwa, sheri? Niko wowe waba uteruye igisabo ukagitwara nabi. Ariko nawe ubu se nka kuriya wanzengurutsaga iyo tugwa, siko ndi kumva gifite isereri. Oya, nta kibazo. Noneho ngaho ryama hano mu gituza cyanjye utagwa, mukobwa mwiza, sibyo? Yego rwose, nta kibazo wagira turi kumwe. Ngaho nyegera sha. Ariko si ubu uri mu bicyabdu? Ewe, ndekura se. nyegereye. Nyine oya, ndekura. Ese ikibazo ufite ni ikihe kandi, sheri? Sha, ndekura pe. Ese ubushize ko wangoye kuko bwari ubwa mbere, ubu ngubu ufite ikihe kibazo? Abdu, ntabwo ari byo byanzanye hano. Oya se, none se ntumvanye ku muhanda ubwira ko ushaka twenyine turi babiri? Kuba ngushaka ndagushaka, ariko si icyo ngushakira. None se ubwo ikindi ushakira cyatuma ushaka twihereye ni igiki koko? Uzi ko numvaga wowe nawe wararyohewe nkanjye, ukaba warugarutse. Nyine gusa n'ubundi ibyo nshaka kukubwira bifite aho bihuriye. Ni ibiki se? Ni umusaruro w'ibyo twakoze mbere. Umusaruro w'uheza utari ibyishimo nyine? Nagira ngo nyine mumenyeshe ko ntakijya mu mihango nk'abandi bakobwa. Ngo iki? Kandi ibyo ndi kuvuga nyine ntawe urabyumva. Aya, aya. Baretse nkubwire, ngewe ndumva wari ukwiye kujya kwa muganga ariko kuko sinzi icyo ndi bugufashe rwose. None se nanjye ko ntayijyamo ndayiguha nyikuye he? Gukomara siko numva wabifashe nk'imikino. Oya, ndumva Ntabwo ari uri ibirimo kumva ahubwo. ko ndi kukubwira ko wanteye inda. Ariko ye, none icyifuzo cyawe ni ikihe? Chéri, Ni nyine iki? ni ugushaka icyo dukora, wenda iki rero? tugapanga nk'ubukwe bwihuse, abantu bo Ubukwe kuri aka gasozi batarandyanira inzara. Ntubyumva se? Reba buduru urakoze ubukwe na Keti. Ariko Iki? ndakubaza, wowe nande mukora ubukwe? Ese muko uri sérieux? Ndakuri sérieuse? Uri mu biki? Urabizi neza ko ngewe ntera inda? Ndakubaza. Ushatse kuvuga icyo, Abdu? Nsubiza nyine. Chéri, mbabara, ibyo ndi gukeka ntabwo ari byo. Ariko ye. Kuko iki? Aribyo ukeka, aribyo. Mbese ubu wishyize mu myanya, urumva uri umugore wa Buduru, eh? Ku buryo Ngo? n'ubwo wamaze kubupanga n'aho buzabera n'abazabuyobora, yemwe n'abazatwambara n'ibyo tuzarya n'ibiki byose, eh? Wishyize mu myanya. None se ikibazo ntumva ko igihari ari uko ntwite, chéri? Ikibazo Kandi ni gihari ukuri ni we wenyine twaryamanye, urabizi. Yego, ariko ye, niko abakobwa barenga 10 tumaze kuryamana, namenye gutera inda ari uko nkugezeho, eh? Sha mva, reka gutera Imana agahinda, have sigaho, ndakubujije. Ceceka aho ngaho, reka kweza se. Pa. Urarira, urarira se? Urira, urira, urira imbere ya Buduru ngo nkugire nte? Chéri, barambwiza ukuri kuri kwikinira. Ngo ndimo kwikinira? Reka, ndabizi. Njyewe? Urankunda. Erewe. Ndabizi urankunda, ntabwo wankora ibi bintu. Umva, mvanaho Chéri, ibyo bitoki mbabara wandaya. Mvanaho ibyo bitoki, niko Ngo iki? Umva, ntongere no kumva unyihamagarishwa shera, ahubwo ndakubujije gasopo. Abudu. Abudu, Abudu ni iki? Ukuri ntabwo ari wowe wantera ibibazo ngo nurangize umererane gutya. Umva, ndakubwiye ngo gasopo, ntongere no Kugize kumvugisha. n'ahandi mfite ho kujya, Abudu. Ngo nta handi ufite ho kujya? Ariko ye, Ketiya, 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 reka kwiriza, ndakubwiye uceceka. Ubwo kuri kubikora. Ndakubwiye ngo uceceka. Cyangwa Ndakubwiye ngo sohokera mu nzu kandi ntuzatekereze no kuyigarukamo ukundi, uranyumva? Gira vuba. Ubu uransohora ngo ngende? Ndakubwiye ngo sohokera mu nzu ugenda, ariko Wanze kunsunika se pasi? Oya, genda tuzi, nta soni. Reka mfukame ngusaba Uratinyutse imbabazi. Unkuye mu kazi ngira ngo ni ikintu kizima uje kumbwira, naho nubwo busa uje kumbwira. Umva, ndakubwiye ngo uzabaza Buduru, ndi umwana wavukiye mu mujyi we. Tozoka we, gasiya, genda, hashe hashe hashe, ndaruketse iki, nta soni. Usize hanze koko, chéri? Ndakubwiye ngo ndagufungiranye, genda. Ndakwiyamye kunyita icyo kizina, kandi ntuzongere n'undi munsi, kandi ubimenye, n'undi munsi ninongera kukubona ahangaha sha, umva, nzahagukubitira ahubwo, urumva? Genda. Kuri ndacyagukunda, Budu. Nakubwiye ngo mvira iwanjye, genda, yewe sinzongere no kukubona hano, sinzongere kubona uzurutse ubuzura ahangaha. Ni ukuri ibintu sinabikunze, Burino, kandi ngomba kuguca amande pe. Nakoze iki se kandi noneho? Ngaho ureba nk'ukuntu uba uje mu rugo utanteguje, ukaba usanze nsa gutya. Uzi ko aribwo nari nkimara koga ntaranisiga? Unyihanganire kuba mpagusanze, ariko ntabwo ari wowe nari nje kureba. Numvaga rero ntari buguteguze atari wowe nje kureba. Ntabwo, Burino, ntukigire uryo. Leandre se ko adahari, waba uje kureba iki kindi hano? Ahubwo uvuga ko kwihangana byakunaniye, washakaga kumbona. Aha, we wenda sinavuga ko ntari ngukumbuye, ariko nanone urabizi ko ntashobora kuza kukureba mu masaha y'akazi. None se ko birenzeho ukaza? Erega nubwo ujya wikomeza, ndabizi urankunda, kandi kubyemera nta kosa ririmo. Ariko nanjye sinabihakanye, gusa nari nje gutora document z'akazi Leandre yibagiriwe hano. N'ubundi ndi kubona usa n'utanyitayeho, bivuze ko no kuba duhuye ntacyo bikubwiye. Ariko si kuki buri gihe unshakaho impamvu kari? Kandi ibyo bintu ugiye simbikunda. Osha, erega ndabibona ko nubwo mbeshya ko dukundana, mba nkwihomaho. Abasore umuntu aberetse ko abakunda cyane, sinzi impamvu mwirata. Gusa na n'ubu sinzi ikibazo gihari. Ese wagira ngo nkubishe ko ari wowe nje kureba kandi atari ko bimeze? Ariko byibura mu gihe uhasanze wari ukwiye kubyishimira. Shigenda, ariko ureba no kwicara ngo urihuta. Ntihuse rega, nshobora gusanga indege igiye, kandi dukeneye kurangura vuba kuko imari yashize. Chéri, utambwira ko wari ugiye gusubira mu mahanga utambwiye? Ok, mbabarire chéri. Bon, tugiye bitunguranye, gusa numvaga ndi buguhamagare nkabikumenyesha. Wawu, ntiwumva se? Ahubwo n'Imana ishatse kunyura hano, ndaje ahubwo nitegure vuba. Ngaho da, itegure vuba. Itegure vuba bigende bite se? Kandi niba hari aho wari ugiye ntiwajyayo bitabaye ngombwa ngo ntinze. Gana igiye kuza tukajyana Dubayi. Ye? Uzi ukuntu narabuze igihe uzansohokanira mu mahanga. Unyumvire ibyo nari nanze kuva kare kose. Reba Karine na Burino muri hoteli Dubayi, ariko ahubwo chéri, reka uzahita unanterera ivi, noneho abantu nzabemeza. Ariko urahinda da. Ni ukuri, reka nzabemeza. Ninde se kandi ukubwiye ko ngiye kujyana nawe? Cyangwa ninde wakubwiye ko ngiye i Dubayi? Umva yewe, reka kunjijisha. Niwe se ko ariho murangurira amatelefone mucuruza? Hanyuma ibyo kujyana nawe bije bite? Hari gahunda nigeze nguha yo gusohokana nawe muri hoteli zo mu mahanga? Ese hari ikigoye kirimo? Ajya ukanya. Amafaranga kurinda. Tutayabuze, tuzagenda urangure, wohereze imari, natwe tugumeyo nk'icyumweru kimwe twishimisha. Ye? Si byo chéri? Ariko kari Karama. Uzi ko umaze kubona ko utanzi koko? Ushatse kuba igisuko? Niyo naba mfite amafaranga angana ati, ngiye Burino, sinjya nkora ibintu ntashyize muri gahunda. Gusa bivuze ko utari bunjyane, chéri? Nkujyana hese? Njye nawe hari gahunda twari dufitanye? Ubu se aho uvuga ko batakuroze nihe, mwana wa? Bigeze naho urira koko? Sinzi ko nabona ikintu nkubwira, mama. Ni ukuri. Gusa ndakwinginze umbabarire. Ndakubabarira se wakoze iki, mwana wa? Abo batindi b'abagome badashaka ko umwana wanjye atera imbere koko ni babi pe. Oh, ihorere mama. Mama. Ndakumva, mwana wanjye. Nta muntu wandoze, ndi buzima. Nta kintu na kimwe ndwaye. Byihorere wa mwana we, iyo bakuroze n'ubundi ntabwo wabimenya. Gusa ndakuzi ko atari uko witwara uri muzima, mwana wa. Ufite ikibazo rwose. Ikibazo cyo ndagifite, mama. Kimeze gite? Kandi ni njyewe wagize ubwenge buke, none dore aho bingejeje. Uti iki, Keti ya mwana wanjye? Wakoze iki gituma wiyicisha inzara bene aka kageni? Ukaba ubona umaze no kuba amagufa gusa, nturebe uko usigaye ungana. Nasanze gukomeza kubisha nta kintu biri bumare n'ubundi, mama. Ntibikize. Ko n'ubundi amaherezo mwazabimenya. Ariko ko nkubaza ngo ni ibiki ugaceceka kutambwira? Ako mama, ubu ntureba ko ntwite kandi uwanteye inda aranyihakanye? Ayiwe kamana we, ariko Bikira Mariya we! Uti iki, mwana wa? Ugize ngo iki, Yesu we? Bimeze, mama. Ndagira nte we? Ndetse n'iminsi yose maze nirwaza n'ibyo nayishaka, gusa nyine nta kundi nabigenza. Ubu si byo wabigiyemo ute koko, ko nari nzi ko uri umuntu uzi ubwenge? None so nabimenya aratumanika we, aratwica twembi. Nawumvise, nawumvise. Awabereye none uvuze ukuri pe. Uraje. Mugire Imana, ariko ntazi ibyo numvise ni ibi, naho ubundi ndabamara. Se burya papa waje? Ntabwo twari twakumvise. Naje nyine. Reka nguhe agatebe wicare. Ayiga mana we, utanyicira umwana. Ukuntu mukubita koko! Sigaho, sigaho, sigaho ye baba we! Urabona Felicien, utanyicira umwana, sigaho wa mugabo we! Ayiwe mana yanjye! Narabibonye ko kuva kera nta kintu muzagezaho washanuka, nanjye narabibonye. Ayiwe! None icyo ushoboye ni ukunteza Rwanda. Ariko rekeraho rwose, utanyicira umwana we! Umva umbwire ukuri, urumva we? Erega n'ubundi ntuzongera kuko ngiye gukurikirana n'uwo mwana. Ayiwe mana yanjye we, nimudutabare, nimudutabare, umugabo yanyiciye umwana we! Nimudutabare we, nimudutabare! Iri ni ishyano rwose, iri ni ishyano mu rugo rwanjye pe. Nako imbaraga zanjye singiye kuzipfusha ubusa. Sha, reka nze nkwereke, reka nze, reka nze, reka nze, reka. Mwana wanjye, wumva, wumva, dore so yarakaye nawe. Ariko ntumuzi, iyo yasinze nta kintu atakora, urabizi ko atanagukunda. Hunga, hunga! Ndaje nkwereke. Hunga, hunga, mwana wa. Abaturage bose baryamye ko kumburagira. Yewe, nanone se uraguma hano akwice, wa mwana we, wa mwana we, genda. Ndabizi umubyeyi Mariya arakugenda imbere, ntacyo uri bube. Uriye ngo nkwice wacyonye uriye. Hunga, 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 hunga vuba, hihute, hihute. Ntabwo bishoboka, ntabwo uracika rwose. Ndekura n'abagore, ndekura se. Ntabwo Ndekura se. utanyicana umwana wanjye rwose. N'ubundi byose niwe kabitera. Uramenye, uramenye, uramenye. Uretse agiye kumbona sha, agiye kumbona pe. Ihute, ihute. Ndakurahira sunika. Hunga. Sara, Sara we! Karame Clary. Ese ubwo tuvuga ko aho naguhamagariye hose utari kunyumva, madamu? Ni ukuri ntabwo nari nakumvise, Clary. Nawe urusaku ruba muri uyu mujyi ngira ngo uraruzi. Nyihera amapantaro y'amakoboyi aho ngaho, hari umukiriya wayansabye. Tambuka nyine uhitamo aho uyishaka. Njyewe uwo mukiriya wawe ko ntazi uko angana. Yewe, ndabona ufite ahura neza neza nawe washaka. Dore reba no muri ruriya ruhande, urebe rwose uhitemo. Ahubwo se we ko utambwiye yambaye uwo wa mukozi ndakuzaniye, wamubonye ute? Sinabonye se ntacyo abaye? Nabonye ari umwana mwiza pe. Reka. Gusa nabonye ashobora kuba asa n'umunyabibazo. Ariko Clarisse, nawe ntukijijishe. Ubwo wowe koko urumva umukobwa mwiza nk'uriya yaza gukorera 25,000 atari umunyabibazo koko? Cyokora nubwo acishamo akigunga, sinjya mbona yica akazi by'akarusho, agira isuku utari wabona ahandi. Avugisha ukuri, yewe uriya we ntumugireho ikibazo, ndamuzi pe. Kuko nawe mu cyaro iri iwacu. Hariya aho muvuka? Kereka nahindurwa n'umujyi icyo akora, naho ubundi ni umwana mwiza rwose. Ese ubundi wamubonye ute wa? Siko wagira ngo wari ubizi ko mukeneye? Ibaze ko wamuzanye nta n'iminsi 2 iciyemo mugusabye. Ese ugira ngo ntibyikoze? Buriya uwampamagaye maze guhura nawe nyine ari kugenda mu nzira arira. Ngaho da, arizwa n'iki se umukobwa w'inkumi ungana kuriya? Amuntu we ngo banze ise yaratashye yasinze, hanyuma akamwirukana. Ese bibaho? Niko byagenze pe. Ubwo twahuye mu gitondo ambwira ngo yaraye hanze, ari nabwo yansabye kumurangira akazi. Yewe we, ariko imyumvire yo mu cyaro iransetsa. Gute se umuntu akwirukana iwanyu ntumurige mu buyobozi? Ariko shaka Clarisse, ntukabone usobanutse ngo ugira ngo abantu bose mu gihugu bazi uburenganzira bwabo. Ni impamo y'Imana, hariya hari abagore bamwe na bamwe bagikubitwa pe. Ahaha, naze mu mujyi nyine wenda azacangamuka nk'abandi, amenya aho isi igeze. Ariko nanone ugomba kumucunga Clary, ntawamenya udukobwa nka turiya dutuje rwose nitwo dukunze gusenya ingo z'abandi. Nawe ntukansuzugurire umugabo ngo ukageza ukuze. Nakurabuye. Yandire iyo mico imuziho koko. Yewe, nakubwiraga ngo witonde wowe gusa. Ubundi se bazaba bahuriye he ku iwanjye umukozi atemerewe kuza aho turi atari ngewe umuhamagaye? Kuba atazi aho muri se bizakuraho ko umugabo wawe atamukunda? Ariko ye cyane ko nabonye ari na keza kubi. Ariko noneho nawe uranshekeze, icyakora uzi gushinyagura. Sawa. Ni keza se na biriya biguti yakirirwamo? Buriya se ni icyo umugabo wanjye yagakurikiraho? Urumva yagakurikiraho iki kindi kitari icyo yakubuzeho? Ujye ubura kugira ubwenge, uyobewe kuri ingumba. Sara, ngeze aho kuko ndi kumva utangiye kurengera, kandi ngira ngo urabizi ko ibyo bintu ntabikunda, rekeraho. Wenda umbabarire, sinashakaga kukurakaza, gusa nyine nawe urabizi ko ibyo nakubwiraga ari ukuri. Ibyo si imbiyoba, ariko ku buryo uhora ubinyibutsa. Fata n'amapantaro yawe, ndashaka ahandi nyakura, si wowe gusa ucuruza imyenda. Ngahore none se ubwo urarakaye kubera ko nkugiriye inama, Clary? Yego ko basi hagarara nze ngusabe imbabazi. Genda. Si byo nakubwiraga se? Ukurura umuti w'amenyo wa musore we, sinzi ko abakire bagira urwenya rungana gutya. Kandi ugarura bya bindi byawe ngo abakire. Ndabeshya se? Sinakubwiye inkuru zo mu bwana bwanjye? Nanjye erega iwacu ntibari abakire. Ariko nukuri ababyeyi bawe nabo barakabyaga pe. Kukwambika ijipo icyumweru cyose ngo ni uko widumbaguje bakakwiba imyenda. Ni uko utazi noneho kujyana ijipo ku ishuri uri umuhungu ushaka. Uzi ko kugeza n'ubu abantu banzi mu cyaro banyita akajipo? Ikibazo ni ukuri pe, cyakora iwanjye ndumva nta mikino bagiraga. Noneho ikintu cyangoye urumva ni ukuntu bakinyambika ijipo ku munsi wa mbere bahise bantuma gusaba umunyu mu baturanyi sha. Kandi harimo agakobwa nakundaga sha. Mbega isoni! Babara utazagicira imbavu pe, rekera aho, birahagije. Wari kukugereka winjiye mu rugo rwawe wambaye ijipo uri cyakoza uvutumye nseka. Ariko rero nubwo twahuje urugwiro, ndi kubona ntasanzwe nkuzi hano kandi ndahagenda cyane. Ubwo natunguwe n'ukuntu wisanzura cyane. Ngewe ariko nsanzwe nkuzi, ni uko wazaga ndi mu kazi kenshi cyane ko ntemerewe kuganiriza abashyitsi ba hano. Unzi gute se kandi twari tutarahura? Usibye no kuba nkubona, nta kuntu umukwe wacu twaba tutamuzi pe. Umukwe wanyu? Uwo akaba ngewe se? None se si wowe mugabo wa Karine? Kereka niba nkwibeshya atari wowe Bruno. Ibyo tubyihorera, ahubwo unyibwirire, ufitanye isano na Leandre cyangwa ni madamu we? Ibyo nabyo se tubyita urwenyara cyangwa ni ukubyicubiza? Ariko ndi kubaza. Ubwo se umukozi wo mu rugo nkanjye nahurira he nawe? Ntibishoboka. Ntibishoboka. Umukobwa mwiza nkawe usobanutse ni gute akora akazi ko mu rugo? Aha, kuba mwiza se bibuza umuntu kuruha? Nubwo ubwo bwiza uvuga ntazi aho bukuye. Ariko sinzi niba wifubitse ibikote bingana bityo ushaka kubihisha, ariko n'ubundi birarenga bikagaragara da. Ah, murakoze kundema agatima. None se Leandre ntiyakubwiye igihe ari buzire? Kuko mbona akomeje gutinda. Urakomeza kwihangana pe, kuko sinzi n'ahantu yagiye. Gusa niba bitihutirwa cyane wantuma nkaza kumukubwirira. Oya, nta kibazo, ndakomeza mutegereze. Kizima ni uko nta rungu mfite. Ubwo ushatse kuvuga iki? Ndi kugushimira ko ufite umuco mwiza wo kuganiriza abashyitsi nyine, kuko buriya ataba wumva narambiwe. Ariko wanagize ibyago da, wagize kubura uwo washakaga, by'akarusho usanga n'umukunzi wawe adahari. Wasanga ari Imana yashakaga ko nunguka inshuti nshyashya. Hari icyo byaba bitwaye se? Yewe, umuntu nkanjye nta hantu na hamwe nahurira nawe pe. Bambwiye ko ngomba kumenya aho mbarizwa n'icyo ndi cyo. Ibyo ariko nta gaciro mbi, umuntu wese apfa kuba ari umuntu twaba inshuti. Byaba byiza ariko ushatse inshuti izagira icyo ukumarira. Nta muntu utagira icyo akumarira mu buzima, ariko kereka wenda wowe ubaye ubona ntacyo nakumarira. Mpereza umunyu n'amavuta aho ngaho nigire guteka budu. Ese usigaye urabaye ute we? Nta no gusuhuza umuntu byibura? Ko naje guhase, naje kwirirwa nsuzanya n'abasore. Mpereza ibyo umpereza cyangwa umbwire niba utabifite njye n'ahandi. Ego mana, ese ari twapfuye iki ko n'umunyuke nabi ingana gutyo? Ese ubwo uba wijijisha mu bicya budu? Nijijisha. Kuki uba ushaka kwigira umwana mwiza kandi uri umutindi ku mutima? Ego ko. Uzi ko hagize nk'umuntu ukumva yagira ngo hari ikintu kibi nagukoreye. Niba atari nanjye wagikora, ariko hari abo wangirije ubuzima. Gute kandi? Wishaka rero kunyingiraho umwana mwiza kuko amabi yawe ndayazi. Ese ubwo kunyihanga gutyo nta kosa nagukoreye? Ubwo iyo ngira ikintu kibi ngukorera ntiwari no kundogesha ra? Ese ubundi reka nkubaza budu. Mbaza nta kibazo. Ubu ujya mu buriri ukaryama ugasinzira utazi ko umugore wawe n'umwana wawe babayeho? Nyamara urajyakomeje kuntungura wa mukobwa we. Ndaba ntarashaka umugore noneho uhise unama n'umwana. Ubu uretse kwijijisha. Wowe uyoboye ko Keti yari wowe wamuteye inda? Nagatangaye ibindi wavugaga. Kumbe niyanjije inshuti yawe yakunteje. Iyo wari uzi ubuzima arimo gucamo kubera wowe ntiwakamwisinjije. Si we se wigize umutagatifu cyane ngo ntiyayikuramo? Ko namubwiye ko ntiteguye kuba papa, yumvaga biri bugende bite? Wakwizera ko Keti yuzi asigaye akora akazi ko mu rugo, ahora ku bitutsi bya nyirabuja umukoresha agatuna mbwe natanazi ko atwite. Ibyo se urabimbwira ngo mbikoreho iki? Ntagakore nyine, abagakora se bo si abantu. Abahungu muri abana babi. Ngo ubu ingaruka z'ibyo mwakoze mwembi zimuri ku gahanga wenyine. Uramenya ahubwo hatazagira n'ukumva n'ibyo bintu, kuko ubu tuvugana rwose mfite umukunzi mushya kandi njyewe nawe turitegura kubana. Kandi ubwo disi wasanga wazi ngo asanze umuntu. Ese ko numva ushaka kumufata nk'umuntu usanzwe? Umva, ni umwana udafite aho ahuriye n'aba baturage bose bo muri iki cyaro. Urumva? Cyakora Imana izakubaza agahinda watewe uriya mwana. Agahinda kagenda gatari. Kuko wumvise amarira aba afite iyo tuvuga. Ariko hari wagira ngo amarira barayamuruse. Uzi ko nanjye ejo bundi yampamagaye nakumva atangiye kundiraho nkamukupa. Erega urabivuga nkaho nta n'icyo bikubwiye. None se ubundi uzi ko hari icyo bimbwiye ngewe? Uwigize agatebo uyobewe ko ayora ivu he? Ese ubwo nk'ubwo bibaye ngombwa ko umukenera koko? Umukenera? Kandi ko utamenya aho isi izakwerekeza. Areko ye. Ntabwo uzi aho isi ikwerekeza. Yewe Abuduru, ugenera umukozi wo mu rugo. Ayayayaya, uva sha, nimushaka sinzabura undi utari uriya rwose, ariko uriya we awuhakaniye. Ariko se noneho uyu mukobwa yabaye iki? Ndebera ukuntu ibi bintu byose bijagaraye mu nzu n'impamo y'Imana. Ibaze ko noneho atanateguye n'ibya mu gitondo. Ubundi se ariye? Kuko ntari no kumubona muri iyi nzu yose. Ngaho ndebera ni ukuri kw'Imana. Niko Keti, ubu nisanga kuko ukiryamye amasaha. Mumbabarire ni ukuri bose, mumbabarire mbese nabi pe. Wabaye iki se? Kuki urwarira mu kazi ntuvuge ngo abantu bakujyane kwa muganga? Oya oya oya, nta mpamvu yo kujya kwa muganga, nta mpamvu yo kwivuna rwose. Ndabizi ndaza kumera neza. Nuko nari nagize agasereri, nuko ndyamaho gato ngo nduhuke. Wabaye utameze neza, ariko wari no kumbwira nkagufasha akazi. Nta mpamvu yo gukora wumva utameze neza. Ubwo se mukaba mumpemba y'iki koko bose? Uragira ngo mabuja ahita anyirukana? Yaba se akwirukanira iki? Utaraza hano akazi kose ntitwagakoraga. Ntacyo, reka mbyuke mbikore. Kandi ni ukuri mumbabarire kubwo kubakerereza akazi. Ndagira vuba mbategurire ibya mu gitondo. Nta kibazo, n'ubundi njyewe uyu munsi ndakorera mu rugo. Nibyo? Niba wumva utameze neza komeza uryame. Ndakora bike, ibindi nawe urabikora byose, sibyo? Meze neza nta kibazo bose, meze neza. Reka mbyuke, ndumva agasereri rifite kashize. Nta mpamvu yo kwifasha akazi kandi aricyo mpemberwa. Have se utagwa. Urabona utari ukubise umutwe kuri iki gitanda wihagararaho. Sinzi akantu kanyereje, ariko humura ntacyo mbaye. Akahe kantu se kakunyereje ko nakurebaga? Yaba yari isereri kandi ukaba uri kwihagararaho. Ngaho reka mwegure uryame. Bose. Bose, igira hirya ndumva ntazi ibintu wisize pe. Ndi kumva binukira cyane. Ngaho ariko hari ubanza wasaze. Ibintu nisize se bitari amavuta yanjye, ubwo uri kumva ni ibintu ki? Ndakwizigira icyo hirya bose, ugegera pe. Ngo iki? Ariko uzi n'ikindi Keti? Itegure vuba tujye kwa muganga. Kwa muganga se gukora iki bose? Ndivuza iki se kandi mbizi ko ndi muzima? Ubu se urabona ndi uruhinja rutazi gutandukanya umuntu muzima n'umurwayi? Cyangwa uragira ngo upfire aha ngaha bakumbariho? Hariya mu kabati nabonyemo utunini tw'umutwe, ndaza kutunywa numve niba hari icyo bitanga. Ese ubundi kuki udashaka kujya kwa muganga? Nta mituweli ugira? Ntayo bose, ntayo mfite pe. Kandi nukura amafaranga yo kwivuza sinayabona. Okay, amafaranga rero si cyo kibazo. Ni ikibazo pe. Ubuzima nibwo bwa mbere, ibindi byose ntacyo bivuze. Umvise? Ngaho reka byibura mbanze nduhuke nze kuza kujyayo ikigoroba. Asiki, ariko se ubundi ndimo kukwinginga cyangwa? Ni kwa mukobwa we. Ndavuze ngo itegure nkujyane kwa muganga. Wumvise? Ndakwinginze sinshaka kujya kwa muganga bose, mbabarira ni ukuri. Kubera iki? Ntinyishinge pe. Ntinyishinge cyane. Basi wenda ujye muri farumasi uzana imiti yose ushaka, iyo uzana yose ndayinywa. Okay, ndabona ntazi byawe rero. Ugiye guhitamo hagati y'ibintu bibiri. Ibikize bose? Urahitamo kuza nkakujyana kwa muganga cyangwa gufata utwaye twose ugasubira iwanyu. Umukanyirukana. Girava kandi nta mwanya mfite wo guterana nawe amagambo. Nukuri wakoze cyane kutuzanira utuzi mwana wa. Imana ijye iguha umugisha rwose. Oya nta mpamvu yo kunshimira rwose mama Keti. Oya ngomba kugushimira. Mba numva nanjye ndi nk'umwana mu rugo. Mba ngomba kubafasha rero. Cyakora mbona ufite uburere sha. Wabonye ikigunda cyenda kurengera inzu yacu ukibwiriza kudufasha amasuku. Nukuri. Ega ndabizi ko wabikoraga atagihari. Kandi yari inshuti yanjye cyane. Urumva ko hatari ngomba kuhamubera. Wibivuga mwana wa, ese nta gakuru uheruka? Ubwo muratangiye, kandi ubwo mutangiye kuzana nda mu matwi yanjye. Ariko wabaye Mwama n'agahenge k'umunsi umwe koko. Uko byamera kose ariko n'umwana wawe muze, ibyamubayeho byose uba ukwiye kumwumva. Si uko? Mbese aho muhera ubwo, kandi wasanga ari we wamushutse akajya kumanika amaguru. Dore ko mwahoranaga buri gihe. Ariko muzehe, nawe ntugakabye. Aba bana hari ingeso mbi wari ubazimo koko, kuba uriya yaracitswe? Ha, umva, navuga ngo ni wowe mwose ugatangira guhakana. Ariko Mana! Umva ukuntu mbese uba umuvugira mu mafuti ye. Rata mwana wa, nyibwirira amakuru ye niba muheruka kuvugana. Amakuru yo ntayo wa mubyeyi we. Ni ukuri? Aho akora yabahishe ko atwite, bakamukoresha cyane, none yambwiye ko yumva bitazamugwa neza. Mbese ubwo nawe agiye kwirwaza nk'uko yari yaratugize ibicucu. Ariko se wagiye ugira umutima wa mugabo we? Ubu koko wowe uyobewe ko umugore utwite aba ari umunyantege nke? None se urashaka ko ajya ahembwa atakoze? Natahe nyine niba kamunaniye, nta kundi. Nzamubwire yizire se mwaramubabariye? Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Si yize. Atazibeshya akanakoza hano akarenge. Yego ko. Ngo aje kubyarira ahangaha sha! Ubushize yarandokotse, ariko sinzi ko byakongera rwose, ntibishoboka. Aha, icyakora Imana ijya ibana n'umwana wanjye pe. Kandi umuhemu wamuteye inda mpora muca haca amatanye n'utundi dukobwa. Uriya wo mwihorere mama, ndabizi ko atazatinda kwicuza icyatumye yihakana umwana we n'umugore we. Ni ukuri. Azaba yicuza se kuko yahombye iki? Uriya murabona hari icyo yenda kwimarira koko? Ariko umwana wanjye uba ucira hirya uteka, uzi ko yize muzehe, Ko ari uko yahuye n'ibibazo. Nta rirarenga ryatuma tuvuga ko ntacyo azimarira muzehe. Ntawamenya imigambi y'Imana mu buzima bwe. Aha. Yego rwose. Azakimarire simbujije, gusa ntazampeho pe. Nta kintu cye na kimwe nzigera nkenera mu buzima bwanjye. Ese ko wakomeje kwigaragura mu buriri w'imyozo, ufite ikihe kibazo chéri? Akubeshye nabuze ibitotsi pe. Ibibazo ndi kwibaza ndumva byambanye byinshi mu mutwe. Ufite ikihe kibazo se? Kandi mu kazi hari ibitagenda? Ntacyo guhangayikira gihari chéri. Iryamire ne gukomeza kukubuza ibitotsi. Tuzabiganiraho ejo mu gitondo. Ubwo se ukumva ko nasinzira nzi ko hari ikintu kiri kukubangamira mugabo mwiza? Yawe, Imana ntitekereza nk'abantu pe. Ibyo byo nsanzwe mbizi, gusa sinzi impamvu bivuze muri aka kanya. Uzi kugira ngo ifate icyifuzo cya bamwe gihindura umusaraba ku bandi? Ese ubwo ushatse kuvuga iki kandi? Ko uri kuzimiza uterura ngo umbwire. Uzi ko tumaze imyaka 5 tuyitakira ngo izaduhe umwana, ikarenga ikamuha umuntu utamukeneye, ku buryo amara amezi 6 yose ahisha ko atwite? Ibyo byo birambabaza nanjye buri gihe chéri. Iyo numva ngo abakene babyara idahekana, nibaza impamvu Imana ibaha abana batanashoboye kubarera. Uyu munsi wo natekereje ko ari ikigeragezo yashatse kumpa pe. Ese ubundi wa mugani wiriwe he? Ko kare nigeze gutaha, Zamu akambwira ko wowe n'aka gakobwa hari ahantu mwagiye. Twari twagiye kwa muganga, ahubwo twari kuzashiduka umuntu apfiriye mu nzu cyangwa akabyariramo tutabizi. Ntumbwire ko wateye kariya gakobwa inda ukaba uri gushaka kubisasira chéri. Njyewe? Nizere ko atari ko bimeze. Ariko se abagore ntimujya mutana no gufuha pe. None? Ndakubwira ngo umuntu yari agiye kuzicwa n'akazi kubera kumukoresha nta mbaraga afite, nawe ukazana ibyo. None ushatse kumbwira ko Kate yatwite akaba yarabiduhishe? Cyane rwose. Ye baba Mana yanjye we. Kandi yaje muri uru rugo atwite. Yambwiye ko yari ahunze iwabo papa we ashaka kumwica, niko kuza mu kazi ko mu rugo. Nkabona impamvu kari kamaze iminsi kica akazi rata. Umva, ejo ndazinduka ngahambiriza kajye kubyarira iwabo. Ngo iki chéri? Ndazinduka ngahambiriza. Ubwo se umuntu wemeye kudukorera ameza atyo nicyo twamwitura koko? None ko wumva atagishoboye akazi? Nyamara numvaga ko ari Imana yari ishatse kutwihera umwana. Numvaga yaguma hano. Tukamufasha umwana abyaye, tukamufata nk'uwacu. Oya, ibyo byo byibagirwe yandi, ubyibagirwe. Ibigize? Niba ari n'imitwe wakinnye na kariya gakobwa ukaba ushaka kurera umwana wawe, ubyibagirwe pe, ubyibagirwe. Ubwo urongeye kandi? Nongera iki? Uriya mukobwa si we wamuzanye, njyewe nari muzi. Ko nakubwiye ko yaje hano atwite, nahuriye hehe nawe? Nabwirwa n'iki se ko ibyo umbwira ari ukuri? Wansanga uri kumbeshya. Ndakubeshya se mbikubwiye hari icyo wambajije? Cyangwa iyo mba guca inyuma simba naragiye kera? Ibyo ni akazi kawe wowe gusa, umenye ko uriya mukobwa atari buguma aha, agomba gutumuka agasubira iwabo uko byamera kose. Kare kare kare. Ariko se byibura wajya ucisha make kuko ukumvikana wa mugore we? Kuki wumva ibitekerezo byawe ari byo byakorwa gusa? Wansaba ibindi byose ushaka, ariko icyo kubana n'umugore utwite byo ukibagirwe. Wajya ugira impuhwe koko. Kandi nutanemera ko mwirukana, waziyirukana. Niko se mada, ko muri noneho ibondo waritaritse ku zuba uyu munsi, ntabwo abantu bari buryera? Hari icyo utari kubona koko kari ubwo ko nateka gute ureba n'ukuntu mabujangize koko? Yego ye, ahubwo yaguhondaguye gake. Niwe nagutwika ahubwo ko yakwirukanye ku neza, ntiwishinze ku mugabo ukanga kugenda. None se ngende ngehe handi koko kari kumva no mu rugo narinje mpunze. None ukumva ko uzatwitira ukanarinda ubyarira mu rugo rw'abantu babuze urubyaro? Ahubwo mukuru wanjye aranitonda, ubundi agutunga ate n'iwanyu barakwanze? Ni ukuri ndumva nta mbaraga mfite, navunaguritse ahantu hose. Ahubwo umfashije kari wampa amazi yo kunywa. Ushaka ko ngewe nguha amazi? Uwaguhaye se? Ariko si ukuvuga wagira kuba umwana mubi kari, reba nk'ibizi byose umenyeho. Ndavuze ngo n'undi musi azamenyera wa gacucu. Uri umugome. Ujye umenya urwego rwawe n'ikiri cyo hano. Ikindi kandi ujye umenya kwiyondurata, ntawayiguteye mu bantu bari aha. Hano habaye iki ko muri gutonganira? Yewe, niko kari ibi ni ibiki? Ye? Kutavugara ibi ni ibiki? Rekana nako gashyano sheri, mba ndi kukereka aho kabarizwa. Ngo iki? Nizere ko atari wowe umuhinduye gutya. Ariko ubundi umutima w'inyamaswa ugira uwukoraho kari. Yewe, ihanganiye muko. Nta kibazo, ibi ndabimenyereye. Ye? Sheri, aka gakobwa niko gatumye umbwira aya magambo. Ese ko n'umufitiye impuhwe nkaho umuzi? Aha, reka mbabisema. Nkaho muzi. Ese ubwo wowe nta soni bigutereye wifata ugahindanya mugenzi wawe bene aka kageni? Mugize nese. Amazi mwakoropesheje koko? Nako ndabona ari nayo mwogejemo ibyombo. Sha. Umva ye muko. Wihangane rata. Nta soni. Arihangana se arihangana abaye iki? Ahubwo n'ubutaha nikongera kumenyera nzakavuna noneho. Ahubwo shere kitwicira moto ngwino twiganirire. Oya, mvaho ndekura. Sindekura, singomba kujyana nawe mu nzu. Na hano hanze mbasanze twahaganira kuko n'ubundi sintinda. Ya shere, nizere ko atari mwe byawe byo kozo uhita ugenda. Ibaye byirengagize ureke kurakara gutyo nawe. Kubyirengagiza byo sinabishobora kuko n'ubundi bimpamirije ko umwanzuro nari nafashe ntibeshye. Ubuhe mwanzuro se shere? Ni ikihe cyabaye? Karine. Ni iki cyabaye? Karine. Karame shere. Ntega amatwi. Ndakumva. Uranyumva? Ndakumva nukuri. Ibyo ngiye kukubwira ntuze kubisubirishamo kuko uwo mwanzuro umufashe nabitekerezeho. Uwuhe mwanzuro? Nibwo bashere habaye iki? Bigenze bite? Umva. Guhera uyu munsi, uyu munota, n'iyi segonda, ndakumva shere. Urukundo rwanjye nawe ndashaka ko ruhagarara kuko maze kubona ko ntahuje nawe habe namba. Ego ese sheri wasaze cyangwa ubaka kakuza kamwe nkoze niko gatuma uvuga utyo? Sheri basi mbabarira nukuri ntabwo nzongera. Si uyu munsi gusa kari, nawe urabizi ko n'ubundi urukundo rwanjye nawe rudafashe kuko ntitubona ibintu kimwe. Hari ikintu na kimwe twari twahurizaho. Oya nukuri Bruno, ndimo kuvuga ushatse kumbwira ko iminsi yose dukundanye wowe utankundaga. Nagukunze ntaragusobanukirwa neza kari, inyamaswa gusa. Nyuma yo kumenya wowe nyawe nabonye ko nta hantu na hamwe twazagera. Basi niba ari Kate yandamusaba imbabazi ariko ntugende pe, nukuri nta hantu waba unsize. Ahubwo mva nkubwire, Sinkiri kumwe nawe. Izo mbabazi uvuga uzimusabe kuko wamukoshereje, ariko n'ubundi ntacyo byahindura ku mwanzuro wanjye. Urabeho kandi urabeho. Ese kuko uransize chéri, kuko wagarutse? Ave, sigaho wa mukobwa we. Uramenye udasimbuka kuri etaje. Ave, mutabura ubuzima, arasimbutse wewe mwana we. We, arapfuye, arapfuye. Ibi byose si wowe, ibi byose si wowe. Umwana w'abandi, umwana. Ibi byose si wowe, imyanya y'abandi. Umwana w'abandi we. Genda uzane imodoka se nyine tujyane umuntu kwa muganga, uve muri ayo magambo. Ubu se ntashizemo umwuka? Hamagara ze maze dufashe we. Zana imodoka. Yemwe aba hano murimo ra? Yemwe, nimukomeze, ntihakinze ye. Ese? Yego ko Sara we, ni wowe mwana wa? Uraho nyabu? Muraho neza. Yoo, hobe hobe hobe. Nahise utunguwe n'iki mama Keti? Wumvaga nta gusura se? Ni ukuri birantunguye pe. Yego mana. Harya ubu ntihashize nk'imyaka 10 utagera muri uru rugo? Yewe, nibyo, byahaciyemo iminsi da. Mbega wowe. Gusa inaha amazi akenshi gashoboka nuko ntahatinda. Ahubwo se muzehariye? Yari ari mu gikari ari kuvungura ibigori. Ahubwo reka mubwire nawe aza kuramutse. Yego. Ese ninde muvugana ko numva iryo jwi ntarizi ntara? Enda nawe irebere, natunguwe pe. Hinga nzi. Banguka. Yambaye nka data, niko ye. Karame. Ni wowe se? Ni jyewe. Ndabona harabaye umuzungu neza neza neza. Ntabwo ari cyane. Muraho neza. Muraho. Yego, mukomere cyane. Komera. Hari hashize iminsi myinshi pe. Niko ye. Karame. Ni ukugenda mugahera mu mujyi pe. Ni ukuri bagahera disi. Ntabwo twahibagiwe. Ni karibu mu nzu tuganire mwana wanjye. Murakoze. Kandi koko twakomeje kuguhagarika hano hanze di. Injira mu nzu. Murakoze. Gusa ntabwo ntinda. Wari uje kurahura se? Ntabwo nicara ni ukuri. Ngaho da, wari uje kurahura se wa mugani? Imyaka yose itambutse utagera aha ngaha ni ukwanyura bugenzi koko? Aho atari iwanyu. Muranyihanganira nihutaga. Nuko hari amakuru y'umukobwa wanyu nashakaga kubaho ubundi ngahita ngenda. Ngo iki? Icyo gicucu nizere ko kitagutumye kugisabira imbabazi ngo kigaruke hano. Umva mbese. Ntazo nagihamba ndoga data. Mwana wanjye si igicucu muze. Nyibwirira rata Sara we. Yewe banza utamuzi. Buriya rero ko mubibona. Ibintu nta mahoro abirimo. Ayiwe. Kubera iki? Umukobwa wanyu namurangiye akazi. Ariko yaransebeje bikabije rwose. Si icyo ashoboye se cyo guteza abantu urugari ikindi? Ese watuje ukumva nuko byagenze? Ntuza iki? Mana yanjye. Nyine umukobwa wanyu yageze i Kigali nuko yigira biri hanze yitwara nabi none bamuteye inda. Ngo iki? Ngo bamuteye inda? Ayiwe, aho sakaga. Naringize ngo ni ibindi bintu bibi byabaye ku mwana wanjye. Ewe, ibyo birasanzwe, njye ntabwo bintunguye rwose. No, ntabwo ndarangiza. Ubwo nyine yageze aho kwihangana biranga ahitamo kwiyahura. Ayiwe. Ugize ngo iki? Ye baba we. Ayiwe, Bikira Mariya we, ntibishoboka pe. Umwana wanjye ndamuzi ntiyakwiyahura. Mana we, ntiwakwemera ko umwana wanjye apfa we. Ihangane, mwihangane rwose wirira mukecuru. Humura rwose, Imana yakinze akaboko ntabwo yapfuye. Ariko rero ameze nabi cyane kuko ari mu bitaro. Yo, ubusa arwajwe nande? Nizere ko utaje kureba bajya kumurwaza. Abo yakoreraga bamurwaze. Nta wamutumye kwiyahura rwose, nirwarize. Reka na n'uyu mugabo umfashe ungeze aho umwana wanjye ari rata. Ndashaka kureba ukuntu umwana wanjye ameze rwose. Umva mbese habera injiji. Barakugeza se ufite amafaranga yo gutega? Niyo nagenda cyangwa urasura umurwayi nta n'igiko mujyanye. Ariko akeneye abarwaza. Birashoboka. Ibyo ntibindeba di. Icyo nkeneye ni ukumenya ko umwana wanjye n'umwuzukuru wanjye bahagaze. Ngo ntabwo bikureba. Mukecuru. Ndakumva mama. Urihangana. Ntabwo ngiye gusubira i Kigali nonaha. Yego. Uzategereza ejo bundi mbanze nsoze ibyanzanye hanyuma mbone gusubirayo. Mbabarira di, ndemera njye no mu itsinda nguze amafaranga ariko njye kwirebera umwana. Mujye kwirebera, uramenya se umureba hehe? Abantu mujyana bacira imyenda. Umva mbese. Uhangayikishijwe n'umuntu wiyahuye koko? Ubundi uwiyahuye bamuhata ibiboko, nta kindi. Nashaka abe yiyahuye, ariko ni umwana wanjye di. Ihangane, Ndagiye mukecuru. kandi sindi Umwana bubure uko wawe. ndwaza umwana wanjye. Ariko wa muntu uri muzima. Ndagiye. Ndi kubabara we. Ihangane sha, reka nguhindukize ubashe kugira ikintu ufata. Uzi ko kuva bava muri koma utararya? Ingingo zose zavunaguritse we. Ihangane, ahubwo Imana ishimwe ubwo wabashije kuba muzima. Ngewe nabonaga byarangiye pe. Ese Bruno, ubundi maze igihe kingana iki hano? Umaze iminsi 5 yose utumva umuntu winjiye muri iki cyumba. Ese ubu nubwo kuki mutanditse ngo nipfire koko? Oya, oya. Ko numvaga aribyo byaba byiza kurushaho. Mbabarira utongera kugarura ibyo bintu Keti. Mbabarira rwose, sinshaka kubikubazaho kirwaye. None se we, iminsi yose maze hano ninde wazaga kundwaza ko nzi ko nta muntu n'umwe unyitayeho? Kuki se wumva ko nta muntu ukwitayeho? Uko nawe nyine. Urumva nari kuva hano nkagusiga wenyine nta murwaza ufite? Bivuze ngo ni wowe wandwaje rero. Bo, gusa nari yandiraza hano kukureba kenshi gashoboka. Nawe urabyumva ntabwo twese twasiga akazi. Sha, ni ukuri Imana ibahe umugisha pe. Zabitura ineza mwangiriye yose. Bo, ibyo nta kibazo. Ahubwo reka nkwiyegamize mbone uko nkugaburira, kuko ndabona ushonje rwose. Nyegera neza. Oh, ihangane. Ihangane Ahantu hose rwose. ndababara. Okay. Ihangane ntabwo nongera. Ngaho jya ku mutwe wawe hano ngufashe, sibyo? Nyegera neza. Yewe, cyakora ndumva ibyo biryo bihumura pe, banza biryoshye. Ongeraho ko ari na byiza ku mubyeyi nkawe utwite. Urumva ko naguhitiyemo neza rero ugomba kurya. Ariko abaganga nabo nta banga bagira, ibyo nabyo bahise babikubwira kandi. Ese ikintu cya mbere bambwiye ni uko umwana ameze neza. Ahubwo batunguwe n'ukuntu byantunguye kandi bari bazi ko ari njye papa w'umwana. Sha, umwana wanjye azaramba pe, kuko Imana imaze kumurenza ibibi byinshi. Yewe, uwo mwana azaba umuntu ukomeye Keti, kandi nawe ni uko wari ukoze ikosa rikomeye ubwo washakaga kwivutsa ubuzima nawe utamusize. Byari byandinze ni ukuri Bruno. Nibyo. Kuva umunsi muri ruriya rugo bamenya ko ntwite, mva naciye mu bihe bitanyoroheye. Keti. Ntabasha kugusobanurira. Keti. Ndakumva. Ndabizi ko Karine atoroshye, ariko nawe ntiwari ukwiye gufata umwanzuro ugayitse nk'uriya. Ahubwo buriya Karine no kutabizi ni umuziranenge umugeranije na mukuru we. Ye? Mabuja we ni umugome, umva umugome umwe wa nyuma. Nibyo? Oh, gusa Leandre washyira mu gaciro, kuko bashatse no kukwirukana arabyanga, byose yarabinganirije. Ahubwo tukibavuga dore araje. Wow! Keti yarakangutse se cyangwa ndimo kureba nabi? Ni karibu. Nawe birakurenze se nk'uko nanjye byandenze? Umva Imana yakoze igitangaza rwose. Nikwe ndabona murimo kurya. Ntabwo twaruhiye ubusa. Muryoherwe rwose. Gusa mugire vuba musige naho mushyiriza imbuto nzanye. Ni ukuri urakoze cyane boss. Imana ibahe umugisha pe. Wagira ngo wari ubizi ko yakangutse ariko. Utari usanzwe uzana imbuto Leandre. Gusa wowe ntiwari uzikeneye ra? Iminsi yose umaze hano udasohoka. Ntiwari ukeneye imbuto ngo utore akabaraga? Ushatse kuvuga ko Bruno atakijya ku kazi kubera jye? Ntubona ko n'imyenda yari yambaye yari yakirimo se? Ariko Leandre warekeye. Ahubwo muransobanurira ahantu muziranye, kuko ukuntu yaguhangayikiye. Ha, sha, si gusa. Ugiye kumbera nk'abaganga bari bari kunyita papa w'umwana. Ariko wanabyiga ukamubada. Kuko simpamya ko yaba hari akaba ataragera. Abudu, ese ubwo si wowe ndimo guhamagara we? Ko mbona umwuga bimeze bite? Bimeze bite? Uranshaka iki se n'ubundi ko ari ukunshinyagura nk'abandi bose? Ushinyagurira habaye iki se? Mushambwira icyo mpagarikiye, uve mu magambo nigiraho nari ngiye. Ihangane dusubire kuri butike ujye kumpa ubugari bwo guteka pe. Ngo iki? Ihangane dusubire kuri butike ujye kumpa ubugari bwo guteka pe. Nari maze iminsi ngurira kwa Kazungu, none nsanze hafunze. Nari mbizi ko nta kindi kizima wampagarikira. Ndabizi ko ibyambayeho byagushimishije, urumva? Ese urimo kuvuga ibiki we? Urimo kuvuga ibiki? Wambwiye niba umpa ibyo ngusabye, Uzi ko nsize amazi yenda gushya? Ubu se urimo kwijijisha gutyo kuko uyobewe ko nahombye? Cyangwa uragira ngo ubinyibutse? Ntari kubibwirwa n'iki se? Ariko wabibwirwa Sinakubwiye ko maze iminsi mpahira kwa Kazungu? Bimenye rero narahombye. Ngaho ishima unezerwe. Hasi. Urabeho, kandi niba nta kintu ufite cyo kumbwira ndigendeye, urumva? Uraseka Uretse gute? gatabudu. Ubwo se uraseka? None se urakomeje we? Ndakomeje. Ubu se uhombye mwanya ki we? Hari n'amezi 2 ashize ntazi iwawe. Isekere warogeje sha. Nari mbizi n'ubundi ko biri bugushimishe. Maze byakugendekeye bite we? Ku buryo ukinga imiryango? Umuntu yandushije ubwenge nyine. None se nkubwire ngo iki? Ubucakura bwanyu wowe urabuyobewe? Ubwo utangiye kubinzanamo se kandi? Ntabikuzanamo. Ngewe hari aho mpuriye nabyo? Niba atari nawe, ni umukobwa mwene wanyu, ibyo bimenye. Ntumbwire ko wa mukobwa wandatiraga ubwo duheruka ari wowe wakwemeje. Nsekere nyine, none se? Ayiwe data we, kuko ukuntu wamutakaga numvaga ari marayika. Byihorere shaharine we. Ariko uzi umuntu ukwereka ko agukunze ukamwizera, naho wari kukubarasha. Uwo mukobwa umwe niwe wariye butike yari yuzuye kuriya. Ubu se uzi aho ari nibura? Ari aho ari ndahazi, gusa namugeze imbere ambwira ko atanigeze amenya sha. Nasanze ari umugore ufite n'umugabo, urabyumva? Bivuze ko nawe wabonye umuntu ukumvisha ububabare bwo gutenguha n'umuntu ukunda. Ubu nibwo ndimo kumva agahinda nateye uriya mwana w'umukobwa. Ahubwo se nta makuru ye? We n'umwana bameze bate? Oya se? None se urashaka umukozi wo mu rugo? Ariko reka. Ubu se wamuhemba ikira? Niba uko ndimo kukubona ari kuri ko wugarijwe. Ariko wambabariye se basi ukampa nimero ye, nkazashaka uko muvugisha nkamusaba imbabazi? Mbabarira uyimpe rwose. Urasaba imbabazi umuntu wapfuye se? Ngo iki? Cyangwa ntabwo wari uzi ko nyuma y'agahinda wamuteye yiyahuye? Oya we, oya, oya, ntabwo byashoboka pe. Ketiya ntabwo yapfa, ntabwo yapfa. Umugore wanjye n'umwana Geza aho wanjye. musore, Kuko izo mpura ziterwa n'ubukene bukugarije. Ntabwo bishoboka. Nibyo wifuje kuva kera, ngaho nawe ishimwe. None se uravugisha ukuri koko yarapfuye? Hari Ubifashe gutyo byagufasha kwiyakira. Ntabwo Kuko bishoboka. niyo yaba akiriho, nzi neza ko atagukenera habe na gato. Ntabwo yapfa we, ntabwo yapfa. Agahinda karakanyagwa aho hice ihoze ugasanga ari nta mwanya. Agahinda karakanyagwa, agahinda karakanyagwa. Ko yanyoye ntari bumare. Beatrice w'ishyano, Beatrice, Beatrice w'ishyano. Ndakumva mugabo mwiza. Utinyutse gufunga inzu yanjye ntarataha? Ndaje ngo ukingurire, ni ukuri mugabo mwiza. Ngo mbese waryaye ngo mugabo, ubu woje kundaza ku gasozi wowe, wowe? Ngura umugabo mwiza, ni ukuri. Ubuse kureba amasaha ageze kure koko ntari kwicara mu nzu idakinze? Ubwo se uwo urakinga asanga ni iwawe cyangwa ni iwanjye? Ni iwawe, ni ukuri mugabo mwiza. Gusa ni ukuri wowe uba wakabije gutinda pe. Usiga ugendera n'amasaha utazi. Oya rwose. Aha ni iwanjye, nzajya nahera igihe nshakiye, uranyumva? Yego, ndakumva. Kandi ubwo burenganzira ndabufite, uranyumva neza? Ndakumva mugabo mwiza. Amaheru. Ngaho basi ica rubanza ufungure, dore usanze natetse, ndagutegereza ngo dusangire ba. Ngweke nicyo nshinguka imbere, nshinguka imbere ze nigere kwiryamira. Ayiwe. None abagore mwese muri bamwe. Undi akura mu bagushwanyaguza amaheru. Nakoze iki se kandi noneho mwoka byarama? Soni. Abagore we, ubonye ngo na Francine yifata memukire bene akageni koko. Amba ntakubwira se ukambwira ngo nibe nawe abyara abahungu? Yakoze iki se noneho ra? Ariko umugabo mana atinyuka ashaka undi mugabo agenda atambwiye, narangiza antwarire n'abana. Urumva ari ibintu. Ariko abagabo murasetsa. Wakumva urira ngo bakujyaniye abana, wagira ngo uwo wirukanye ntiyari umwana. Mbese ubu urimo kumva bizigiye? Wabaye uti? Nta soni. Pfa kuba umwana wanjye yampamagaye akambwira ko ari koroherwa, ndetse ngo nabyara azazana na fiyanse we kudusura. Uravugisha ukuri se? Cyane rwose. Umukobwa wanjye yabonye umuntu umukunda w'umunyakigali? Uzi ukuntu ngo ari umukire? Umva, arire mu kanya avuye aha yamumpaye turavugana. Nizere ko uwo mukozi azanywera neza, amenye ko umwana wanjye yize nubwo ntacyo byamumariye. Mbese wowe ikigushishikaje ni inkwano? Icyampa akabyara vuba akampa umwuzukuru gusa. Bagomba no kunywera ariko niko, kuko ntabwo umwana nibyariye bamutwarira ubuntu, urabyumva nawe. Arewe, birangiye abaye umukobwa wawe se noneho ra? Ati aho wangeze umubyeyi wenyine washyanuwe. Ariko bana yangize gutukana, ubu se yarinze kwangara ari uko uyobewe ko ari umwana wawe? Ariko niyo icyakumaze ubwoba madamu, niko ku buryo nsigaye mvuka mvugiramo. Uramenye da, nta mahane nshaka muri iri joro. Nibwo yashaka kurayabona nyine. Urumva nta kintu kinshimisha nko kukubona twishimye gutya njye nawe, ni ukuri kabisa. Oya, ibi bintu biranshimisha. Kuko noneho nanjye utazi ukuntu bishimisha, biranshimisha cyane kukubona buri mugoroba uvuye ku kazi ukanyura hano ngo urebe ukomeze. Yes. Kandi ubwo wabona uba wishuka ko ari wowe mbanje kureba. Niba ari ibyo none reka nigendere ndebe uko ushaka umubona. Oya se kandi. Oya rwose. Oya, uko aho ugiye se umujyana. Ahubwo sha. Ngera numve ko ameze neza, numve ko gatera n'imigeri sha. Umva ibyo akagera nyine gusa ureke kunyirigita. Ego. Ese namugeraho nagukozeho. Do, nyumvira nakanako. Uzi ko gatangiye gutera imigeri. Arabuzwa n'iki se kuyitera sha? Reka umwana asuhuze dadi nyine. Haryo amezi amaze kuba ngahe? Ubu si nk'umunani ra? Nturebe uko indi imaze kungana se. Harabura ukwezi kumwe gusa nkaruhuka. Okay. None ndumva ari byiza. Dushaka dutangire gupanga ukuntu tuzajya gusura mukecuru mu cyaro tumushyiriye umwuzukuru. Cyakora uranangaje no kuri Bruno. Ntese. Niwe muhungu wa mbere nabonye ushobora kwita ku mwana utari uwe. Papa w'umwana erega yivukije amahirwe akomeye. Kutaririrwa n'umugore w'umutima mwiza nkawe ugira ngo si ukugendesha. Ubwo uratangiye kandi ya mitoma yawe wajya ureka kuntera isoni koko. Nyamara numva nta soni bikwiye kugutera sheri, kuko ujya kunyemerera gukundana nawe rwose wari ubizi ko bitazabura. Ikibazo cyawe rega nawe urakabya. Ntabwo nkabya nyamara. Ni ukuri buri gihe cyose utuma mbura icyo gusubiza. Oya nta kibazo. Ese kutambwiye we? Aka kazu nagukodeshereje ngo ujye ukabamo wakabonye ute? Ibaza ariko iki gihugu kingana gutya nicyo uri kwita akazu. Wenda se hatoya, ariko nanone nta hantu hahuriye n'iriya nzu igeretse wari uvuyemo. Ikibazo se ni inzu cyangwa ni uko ubayeho muri iyo nzu? Wowe uzi gutwikira mu rugo rw'umuntu wabuze urubyaro. Ariko ibyo si ibintu yaguhora. Ni ukuri nta muntu ufite umutima wakumva inkuru yawe ngo abure kukugirira impuhwe. Gusa humura nzaguhoza ayo warize yose. Komana. Ni ukuri mvuze kuri nka marayika Imana yampaye ngo ndindire muri uyu mujyi, ntabwo naba mbeshye. Oya se. Uri marayika pe, kandi nzahora. Ntabwo numva ko mangara hari umushyitsi wari ufite? Reka da, umuntu ugenda hano se ko ari wowe gusa. Ariko reka mfungure ndebe uwo ari we nta kibazo. Murebe nta kibazo. Ngaho. Wow! Jacques na Rose. Naha mwaje kwisha se ngo mujye mukorana amabira? Sheri, njyewe ndigende sinshobora guhangana n'uyu mukobwa pe, nigiriye mu cyumba. Ngaho. Ariko si wowe ntiwahabana amahoro. Ubundi hano wabwiwe n'iki ko twaguhunze tukava kwa mukuru wawe waduhaye amahoro yacu? Cyakora uburozi burakora ndabyemeye pe. Erego wataye akazi ukaza kwirirwana n'inda y'umurozi. Ucunga ayo magambo yawe kari. Umenye ko hano atari iwanyu wakoreraga ibyo ushaka. Vuga ikikugenza kiguhutahe. Urumva? Icyo nshaka se ngishaka hano se ni uko nari mbonye imodoka yawe hano hanze, nkaza kureba ko hari hano wimuriye ihabara ryawe koko. Ngaho urabimenye rero, usohoka utumuke ugende niba nta kindi ushaka. Ariko se tuvuge ibintu dusubira ibindi. Ibiki se? Uriya mukobwa yaguhaye iki gituma umwirukaho ubibona neza ko ari indaya? Ngo iki? Uriya mukobwa nyenyeshwa. Ese ubaye utiyubaha ntiwanakubaha kuri mu nzu y'abandi? Ushingira ku wita umuntu indaya? Ataba indaya se tuvuge ko twita inda y'umwuka wera nka Mariya, navuga ngo barakuroze ngo ni ayanjye. Niko se nyampinga we, harya wowe uri isugi cyangwa nawe uhuje umwuga n'uwo wavugaga? Urabuzwa n'iki kuncyurira se? Kandi ubizi neza ko twaryamanye, vugire n'ibyo ushaka nyine. Shaka ari intege utuzi, isi turimo ntawe utayibona. Urumva? Nkubone rero wagize umutima wo kwihanganira kwitwa mama mu bihe bigoye, kugira ngo umurushe ubwenge kuko wowe wakuyemo nyinshi zitabarika. Cyakora wagira ngo ayo magambo mbwira wayateguye pe. Urakoze kumbwiza ukuri. Kugira ngo waje ari cyo kikuzanye, ariko ahubwo niba nta kindi ugira ibihe byiza, sohoka ugende. Aha, nijyane. Sara we karamere ya ni kare iwacu rero. Urakoze cyane. Cyane ko hari hashize n'iminsi myinshi rwose utagera hano. Kandi kuko naherukaga hano nzanye wa mukobwa wabakoreraga mu rugo. Nuko warakoze nyine nawe watuzaniye umukozi. Watuzaniye ibibazo muri uru rugo ahubwo. Ese kugeza ubu nturashira uburakari bw'uriya mukobwa koko sheri? Cyakubwira ukuntu yaranyishe ngo namuzaniye umugore wa kabiri mu muryango. Ukagira ngo njye nari nzi ko atwite. Namwe ariko mwanyumva ni ukuri. Ariko uzi kubona umuntu uhora utwibutsa ibikomere by'ubuzima bwawe. Ntiwari ukwiye kumutura ibibazo byawe nk'aho hari uruhare yabigizemo. Ariko uzi gutoteza umuntu kugeza naho yiyahura. None se ko nashatse kumwirukana ku neza ukanga ko agenda, wumvaga nzabigenzane. Ewe mureke mbabwire, ibyo ntidushaka tubireke. Ikizima ni uko ameze neza kandi akaba yarabonye umuntu umwitaho. No mu kanya maze kuvugana na Bruno, yambwiye ko yavuye kwa muganga ngo babyaye n'agahungu. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe rwose. Yewe ubwo ni ukuzashaka uko uzabasura. Ni ukuri biranshimishije pe. Uriya mwana yaciye mu bibazo byinshi, Imana yanjye, Imana ikwiye kumuhoza amarira rwose. Ariko mana nanjye ubu koko nzagera igihe umuntu anyite papa. Humura sheri, si wowe ujya uvuga ngo ni isaha y'Imana itaragera. Tegereza wihanganye kugeza igihe nzasamira. Kuki? Muri mu mikino ariko cyangwa n'urwenya bushaka gutera. Ubwo se koko ibyo ni ibintu watera mu rwenya sa? Ubu ntuzi igihe tumaze dutegereje umwana. Ese nyine uretse kwiraza i Nyanza. Ariko Clary, nizere ko utabeshya umugabo we ko ushobora kubyara. Mbabarira ntube waramubeshye. Ubwo se kuko icyo kinyoma urumva kizaramba. Uravuga ibiki sa? Hari ikintu wowe nawe muziranyeho mutambwiye? Oya rwose ntukishinga amagambo ye sheri, ntukishinga amagambo ye. Nta kintu nakubeshye. Kuki? None se Reya, ushatse kumbwira ko umugore wawe atakubwiye ko yakuyemo inda ikavanamo na nyababyaye cy'umukobwa? Ngo Imana nyagasani we, ngo iki Karari? Mbabarira wita umutwe. Ngo iki ko? Arihangane nyine ndabivuze. Ni ukuri nanjye nananiwe kwiyakira. Ariko mbega umugore w'umugome we, utinyuke kuko ukora ibintu nk'ibyo. Aha rwose ntababeshye ngenda atunguwe pe. Urigeze koko ntabyo wari uzi? Uzi ko mwabivugaga nkumva koko ari urwenya muri gutera. Uzi n'ikindi? Reka njye kwitekerezaho. Gusa umenye ko unteye agahinda ntazapfa gukira byoroshye. Karari urambabaje, Ngaho ishime dore urarusenye mada. Ishime dore nshyize hanze nyine. Babarira cyane. Ese ubwo ukwiye kundakarira Karari? Cyangwa ahubwo ukwiye gukorwa n'isoni z'amabi yawe? Ubu se ubonye ko ari wowe muntu uzi kuvuga neza ku buryo utari kuzategereza umugabo wanjye nkamwibwirira ibyambayeho mu buto bwanjye. Karari, nemeye kubimuhisha mukimenyana kuko wari ufite ubwoba ko atakwemera gushakana nawe azi ko utabyara. Urumva? Ariko birahagije pe, birahagije rwose. Nuko nyine urakoze. Navuga iki kindi se? Abantu twese dukora amakosa rwose. Urumva? Ariko ntibikwiye ko dukomeza kuyorosaho andi makosa ngo turahishira amabi twakoze mbere. Nuko se nkugize nabi? Wabaho ndumva ubaye umujyanama mwiza. Wakumva uvuga gutyo. Ntiyakwemera ko ari we wangiraga inama mu byo nakoraga byose. Ahubwo rero kamubwire, dukwiye kujya gusaba imbabazi uriya mwana wahemukiye kuriya. Ni impamo kuko yabaye intwari, yirinda gukora ibyakuviriyemo ubugumba. Ubwo bigoye yemeye kwitwa umubyeyi, urumva tuzamusaba imbabazi. Sheri, ni ukuri wanyu ni kure pe. Uzi ko iyo mba ntatwaye nanjye nari kuba nka bibe nkisinzirira. Sinajya mbikubwira se ukambwira ngo simbigukangishe, ko nawe wavuye mu cyaro ibyaro birarutanwa. Mwiriwe neza bose. Mwiriwe. Ibite byawe sha? Ni byiza rwose bose. Okay, ndabona wambaye ibisurubeti. Cyane ngende umukozi buriya. Wowe bohereje ngo uze ukuri ibintu mu modoka? Ni ngewe rwose bohereje. Gusa ubishatse ariko wampa n'akazi nkagucungira imodoka. Kuko rwose abana ba hano nutuma ibobo washiduka bayipfumuye. Reka da, ubwo se wowe twakwizera gute ko utari mayibobo? Kate, uracyari muzima se? Washakaga ko mpfa se? Warahombye ntabyo wabonye Abdul we. Ni wowe se? Mbabara wikigira nkaho unyitayeho. Sheri rwose kumwita Sheri se? Ni Sheri wanjye. Sheri wawe wahe? Ariko rero ubanza ari wa musazi wajya gumbwira. Uyu muhungu muraziranye Sheri? Cyangwa nkuko nabiketse ni wa musazi wajya gumbwira muturanye. Turaziranye rwose boss. Turaziranye ngo nta kintu avuze. Nubwo atari wa musazi nakubwiraga, ariko ndabona habura gato ngo amwiyunge. Oya, turaziranye boss. Genda utware biriya bintu biri muri butu. Ibintu. Genda utware ibintu biri muri butu. Ibintu se, ibintu ndabitwara ariko rero Sheri, heka umwana tugende. Yego. Yihangana akanguka ajye gusuhuza muzehe na mukecuru. Kakabe gasinziriyeho gakeya. Yewe, yo mbega akana keza we. Wow. Niko wamumaye nkamusuhuza Kate. Udatinyuka gukoza intoki zawe kuri uyu mwana Abdul. Udatuma nkwereka uwo ndi we. Uranze. Uranze n'umwana wanjye ari. Uranze. Waretse nkamusuhuza koko. Niko musore. Waswera ibintu bakubwiye gutwara. Bakubwiye ko umwana wanjye ari mu byo utwara, kuki ushaka kumuvanga n'imizigo n'amakazi ari muri butu? Ariko se Kate yako wahindutse rwose byagenze bite? Nubona ko umwana ambonye akarira, abonye papa, ubwo amaraso nyine arakururanye. Iki? Ariko mbona wari kuntu ndi guhita ndi guseka nkamukanga. Nceceka muhungu wanjye. Niko amarira Yesu yitayeho cyangwa we nyina yaririye iwawe yo ntiyari amarira. Sheri, umva nkubwire. Mereza uwo mwana mugufashe mubanze muganire ibyanyu kuko ndabona ntabyivanamo rwose. Uyu mutwara reka muteruhereko umwana yamenye. Umwana yamenye. Koko Kate uranze. Shiraho na kano gashuka neza hano nta kibazo. Uranze koko. Niko birangiza ubwo ndabona umubwira. Boss utwaye umwana wanjye. Terura imizigo sha. Ahubwo nta soni ufite utinyuka ukavuga ngo umwana wawe. Rwose umva rwose Kate, ibyo nakoze ndabizi ko atari byo, ariko rwose ndagusabye winyitura nkaho ndi icyo ntazi, rwose nkaho ndi icyo ngicyo kikubwira. None ubundi uri iki? Nyine ndi umuntu. Ubundi se ubundi ndakwita iki none hora? Umusabirizi, igisambo, mayibobo. Nyine rwose unyita icyo ushaka ni ukuri rwose Sheri. Gusa basi umbabarire ibyo nagukoreye. Unyise nde? Uvuze ngo nde? Ariko rubanda muratinyuka. Ese wibagisha amagambo wambwiye unsohora mu nzu yawe nkusohora imbwa? Nyine ibyo nanjye rwose mbyicuza buri munsi. Ariko kandi ni ukuri rwose, ni ukuri kw'Imana ndarahiye. Kandi rwose igihano Imana yampaye kirahagije pe. Harya ubundi si wowe wambajije ngo none ndifuza iki? Niko sera wowe urifuza iki? Nyine ni ukuri rwose ndarahiye, ndanapfukamye rwose. Mama yirwe yo kwitwa papa w'umwana wacu. Nuko ye rwose nyuma y'abakobwa 10 wamenye gutera indara. Ibyo byirengagiza. Narakubeshyiraga umwana ntabwo ari uwawe. Oya Kate rwose ndabizi wanyuze muri byinshi kubera. Ariko urabizi. Buriya rwose uburibwe bwose wanyuzemo ni ukubera njyewe. Ntabwo nkubeshya kandi. Nta kintu na kimwe uzi musore, nta na kimwe. Ndabizi nyamara ntabwo uzi uburibwe icyo ari cyo. Reka nkubwize ukuri Abdu, ubaye uzi uburibwe icyo ari cyo ubu aka kanya ntabwo waba utinyutse kumuhagarara imbere. Ndabizi narakosheje rwose, kandi rwose ko uyu mwana wamurwaniye ishyaka nako natumye wamutwara rwose nanamukozeho koko. Ariko rero ntacyo, ndakwinginze wituma aregwa n'abandi kandi ababyeyi be bahari, sibyo? Rwose niko se mubyeyi mwiza. Ese uzi kuba umubyeyi uko bivuna? Ndabizi. Ese uzi igisi icyo ari cyo Abdu? Ibyo mbwira rwose byose igise nyine no kuba umubyeyi rwose ndakumva, ariko ni ukuri kw'Imana nabonye isomo rwose Keti. Ibibazo nanyuzemo byanyigishije byinshi utakumva rwose. Rero ndakwinginze rwose, nanjye ubwanjye ubu ngubu mpamya ko nasogongeye ku buribwe nk'ubw'igisi rwose. Ngirira impuhwe rero rwose Abdu, ndi kukureba nkumva mbuze ikintu ngukorera nyine ni imbabazi nta kindi. Ese ugira ngo igise cyanjye cyari gisanzwe? Uzi ko uburibwe bwacyo natangiye kubwumva umunsi nyihakana kugeza igihe nabyara uriya mwana. Rwose ni njyewe wivugije amahirwe rwose, reka mbeho gutya nibyo binkwiriye, nta kindi navuga. Wabuze kuba papa hari icyo wafasha umwana, none ubishatse nawe uri uwo gufashwa. Umva, terura ayo magaziye uzurinde n'iyi modoka, ibindi ubyihorere. Ndi nkawe ahubwo nashaka agatambaro nkaba mpanaguraho, dore uri n'umuntu mwiza ashobora gusigira nka sengiza cyangwa tubazo. Geti basi se warambabariye. Muri uyu mukino igise gisumba igisebe wanditswe na Singizweyezu Donati mwumvisemo Ketia mwakiniwe na Mugeni Aime, Aline mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Feliciane mwakiniwe na Katarebe Jerome, Beata mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette, Sara mwakiniwe na Karangwa Liliane, Bruno mwakiniwe na Ndayambaje Jimmy, Abuduru mwakiniwe na Twagireze Evariste, Leandre mwakiniwe na Mukeshimana Musa, Karine mwakiniwe n'uwa Maria Olive, nawe wabakiniye Clarisse ni Nyirarukundo Beatrice. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafashe amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Nimugire ijoro ryiza. Ikinamico.